ese kuki batumva ko bagomba kugira development, kuki batumva civilisation yo mu mutwe, the head with the civilization. kuba kanyombya inyuma kuri centre hamuzaza kumufunga kumukora bloke amakosa akomeye atasiye gatebaza Amazing Tools Company. akirasha Akoze banyakuba. niki se buro hindu yisu niki tunkora gasema Mabuja mpeza fana ndashaka gufata amayete mbyere buno boss arande. tureka kambari y'abagabo none ubonye amafaranga urukundo ruraje Bebe wambaye niwe muhungu uteye neza. gaterwa amabuye Nta kibazo. kakubwe no mu ruho gafuta kize kambari y'abagabo Bonte. Sweetheart. Oh please. kaskitagira ubusa arareba kinyana muruhongore umugeni wa Yesu yararimbishijwe arareba kinyana muruhongore reka nkubwire mukunzi wanjye niwe utabizura baruta usana imparage nimpara zo mu misozi Eyo nkuko musanzwe mumenyereye ngo ni Jay Squeeze wabipanga umuhungu w'abanyarwanda ndagira ngo mbabwire ko ibyo Philip yadukoreye mwarabibonye yavuze ko twigaragambije twarabyakiriye ariko nagira ngo rwose mbisabire abanyarwanda kazaho muherereye hagana aho mwaba muherereye hose nagira ngo uyu mukobwa ngo ni Philip mumushakire po karakanwe ke nako karakayozo ke gakeneye po maze tugashaka abana bato muri gardienne muri za creche bakagenda bakakanyamo sekera mwisi ngo washinyitse wakwicecekera ngo urasuzugura uvugira mwisi ngo washakuje wabireka nabyo ngo ugira umujinya ubyibuhira mwisi ngo inguru birahise wakwinanukira ngo kanduye sida wasiwe buryo uri nta munoza wasiwe Nanga umuntu ushyira kuri stress mu buzima bwanjye kabisa. Stress nifite zirahagije anabatazezi bazaperereze barebe ndi umuntu wuzuye stress kugira ngo rero mbwire buri gitondo buri nimugoroba waraye waramutse ndagukunda subiramo uvuge ngo ndagukunda ibyo bintu ntabwo ngiye nshobora kabisa gusubiramo bikaba nk'isengesho ntabwo ndagukunda ngo njya ngo ngere ubivuge ibyo cyangwa mutabimenye You're my sweetie pie. You're my cupcake gum gum, you're the apple of my eye. Aki wenyewe utatufungulia lini? Baada ya wiki 3. Aki unajua ni makosa kutufungia hivi. Mimi nimefanya makosa gani? Unatuwekea curfew tena unatuma mapolisi kutuchapa. Msiseme ni mimi sijatuma mtu. Aki ni mambo gani unatufanyisha? Hii ni mambo gani? Mimi niko kwa kazi. Basi situfungulie tu clubs peke yake hata kama ni kwa siku moja tu. Ni noma. Sasa hata nikitaka kujisanitize hata na kachupa kamoja. Sasa nitatoa wapi na mmefunga ma clubs? Kupitia mlango wa nyuma.